Ibi byose rwose naje kugera aho mbona ko ari uburyo bwo guhakana jenoside. Noneho ndashaka kubereka ibyo nagiye mbona hagati y'ukwa gatatu n'ukwa kane 2010 muri benshi mu bakoraga mu muryango Rusesabagina yashinze. Hakaba harimo n'abandi bakoranaga nabo Banyamerika ndetse n'abandi bantu bari muri PDR Humura. Ibi rero byagiye bigaragara mu biganiro nagiye ngirana nabo ndetse no mu butumwa bwa email twandikira nasomaga. Umuntu wese ukorana n'umuryango Rusesabagina yashinze ndetse na PDR Humure bemeraga ko umuhutu wese ushinjwa jenoside nta n'umwe muri bo wemeraga ko bakoze icyaha. Ariko baravuga ngo ufashwe wese ashinjwa jenoside ngo n'urundi rugero barwerekana ko Kagame ashaka kwihorera ku mpamvu za politiki kandi yibasiye abanyabwenge b'abahutu. Rumwe mu rugero mu ngero nabonye naho hari umuntu uri mu buhungiro Dayton Ohio w'umunyarwanda wanditse kuri Facebook anyandikira tariki ya mbere kwa gatatu 2010 ansaba kumufasha kumubonera umwunganira mu rukiko ngo abone ubuhungiro muri Amerika. Akazi kanjye mu muryango wa Rusesabagina nakoragamo kari kanditse kuri Facebook abibona. Hari benshi rero babibonaga mu bakorana Rusesabagina PDR Humure. Uwo mugore rero ubwo yanyandikiye kuko abibona ko nkorana n'uwo muryango. Ndacyafite ubutumwa yagiye yanyandikira, ndacyafite n'inyandiko niyandikiye ubwanjye zirimo ibitekerezo byanjye n'impungenge nagize kuri ibyo ngibyo yabaga mvuga. Mfite n'inyandiko z'iby'umuryango wa Rusesabagina wasubije. Uwo mugore yaranditse ngo yaje muri Amerika agiye mu nama. Noneho ariko ngo mbere y'uko asohoka mu Rwanda ngo yari yamenye ko ashinjwa na gacaca kuba yarakoze urutonde rw'amazina ku itorero rya Pentekoti Inyabisindu muri jenoside ngo agaha urwo rutonde rw'amazina kuri pasiteri mukuru w'urwo rusengero nawe bavuga ko yaje kuyashyikiriza interahamwe. Ibyo arabihakana, umugore arabihakana akavuga ko ngo ayo urwo rutonde yari yarukoze ngo abantu babone ibiryo bivuye muri Croix Rouge. Namusabye kunyoherereza ubutumwa mu byo yari yavuze kugira ngo byohereze ku bayobozi b'uwo muryango na Rusesabagina ubwe ndetse no kubunganira abandi mu nkiko b'Abanyamerika nk'uko yari yaragiye afasha Abanyarwanda bashaka ubuhungiro kandi bashinjwa jenoside. Muri icyo gihe hari undi munyarwanda uri mu buhungiro wari utuye Boston nawe wanyandikiye ansaba kumufasha cyangwa kumwakira ubufasha muri uwo muryango wa Rusesabagina kuko yashinjwaga n'ubuyobozi bw'abinjira n'abasohoka muri Amerika ko yabeshye mu gusaba ubuhungiro abeshya ku byerekeye jenoside. Yavugaga ko arengana. Arambwira ngo we na bene wabo bari abantu barokotse jenoside kandi ko yari yarahunze abahutu kimwe n'abandi bose bahunze. Ibi rero nabyo nabivuze nabibwiye abayobozi b'uwo muryango wa Rusesabagina ndetse n'ababuranira abandi. Umwe mu bayobozi b'uwo muryango wa muryango Hotel Rwanda Rusesabagina Foundation yarasubije ati nkuko nabivuze mbere, dushobora kwandika ibarwa tuzajya twoherereza abantu dukorana muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu muri Amerika tuvuga ibibazo impunzi z'Abanyarwanda zihura nabyo cyane cyane ku bijyanye na gacaca ndetse n'ibindi bintu abantu bagenda bashinjwa kugira ngo bayobozi muri Minisiteri bumve neza uko ibintu byifashe muri icyo gihugu binatuma bahunga. Ikindi umuntu yakora ni iki? Icyo gihe rero yaravuze ati aba bantu ni ikimenyetso gitoya kuko hari byinshi birimo bikorwa
kandi mumenye yuko hari byinshi bigiye kuba hari benshi bazaza mu kwa kane 2010 ubungane uwo Amerika wunganira abandi yarongeye arandika avuga ngo iyo foundation ikwiye gufasha impunzi z'abanyarwanda muri Dayton kugira ngo bafashe ubaburanira muri urwo rukiko rwa rugiye kuza avuga ko yemeye kuba yaba umuntu utanga ubuhamya muri urwo rubanza nk'uko yabigenje mu gufasha abandi banyarwanda b'impunzi bashinjwa genocide avuga ngo kuko umutima nama we ntiwamwemerera kugira ikindi akora areba leta ya Amerika yohereza impunzi z'abanyarwanda gusubira mu Rwanda yanzu yavuga ngo ubundi twebwe mu nyuguti nkuru turi mu mwanya Paul yari arimo igihe yari muri Mekorine turi mu bihe nk'ibyo yari arimo niba abantu badashobora gutabarwa ngo bakire Paul Kagame twe tugomba kuba mukiza gukiza abo bantu aravuga ati icyo gihe bari bo ubu ngubu ni n'uyu nguyu icyo gihe yari uyu ubu ngubu ni twebwe uvuga rusesa bagina nawe akavuga ati ubu ni twebwe tugomba kugira icyo dukora ibyo rero Paul Rusesa bagina n'abandi bayobozi ba PDR humure nubwo buryo bavugaga ibijyanye na genocide n'abayishinjwa nakomeje gukurikirana amakuru kuri Google ngo menye uwo muntu w'impunzi ba Dayton Ohio naje kumenya rero aho ibyabaye aho ngaho muri mwitorero rya Pentecoste inyabisindu menya ko hiciwe abatutsi 560 kandi ku icyo gihe imibiri yabo yari itaranaboneka maze kumva iyo nkuru nashatse uwo mugore mubaza niba yarigeze agira amakenga yibaza impamvu bamusaba gukusanya amazina y'abatutsi gusa kandi interahamwe zari zagose iyo kiriziya ibyo byo rero byari mu bitangazamakuru kandi nawe yari yarigeze kubivuga aransubiza rero ati yewe ntabwo nigeze ndeba hanze ibyo rero byanteye kugira amakenga kuko yari yarambwiye ko interahamwe zari hanze zigose kandi ko zakomezaga kwinjira mu kiriziya zitwaramo abatutsi zishatse zijya kubica ibyo yansubije rero numvaga bitagira epfo na ruguru naje rero kumenya ko iyo mpunzi y'umunyarwanda muri Boston ndetse na mushiki we bashinjwaga n'urwego rw'abinjira n'abasohoka muri Amerika nabo bari baragize uruhare muri genocide kubera ibyo bakoreye kuri bariyeri ibutare imbere y'ihoteli yari ihari ibyo rero bakoze byari ibintu biteye ubwoba aba bagore bombi biyitaga ko ari abarokotse genocide rwose ko yanabahahamuye ko bari bihishe muri genocide bihishe aho bari batuye ibi ni ibintu babwiraga ibitangazamakuru ni nabyo bambwiraga umwe muri bo yari arimo nandika igitabo avuga uko yarokotse ibindi rero bintangaza nuko nta muntu wari ufite izo emails ze zose uko zingana ngo muri ibyo yanditse ngo yigere yibaza niba ibyo bashinjwa cyangwa ibyo abantu banaba bashinjwa bandikirana bashinjwa ari byo ikindi rero nagira ngo mbabwire ni uburyo natangiye kugira amakenga ndebye ibyo umuryango wa Rusesa bagina wakoraga umunyeshuri nohereje kukoramo hamaze amezi dutangira kugira ibintu tubona bitwereka ko uwo muryango wa Rusesa bagina utakoraga nk'umuryango ufasha abantu habe na gato ahubwo twasanze ari umuryango ukora ibya politiki ufite intego yo kuvanaho leta y'u Rwanda nari nzi neza ko muri Amerika umuryango wanditswe muri IRS mu kintu bita 501 itemerewe kugiya mu bikorwa bya politiki ntinemerewe gukora ubuvugizi buganisha ku bya politiki
ntabwo bemerewe kugira abanyapolitiki baganira nabo ku byerekeye amategeko bashaka kwajyaho cyangwa babasaba inkunga ini. Iyi foundation ya Rusesabagina yitwaga ko idakorera inyungu kandi ko itari muri politiki, ko ahubwo itanga ubufasha abantu babukeneye ngo bita cyane cyane ku burenganzira bwa muntu no gutabara mu bihe bikomeye no mu gufasha mu iterambere mpuzamahanga, bafasha abana, urubyiruko, abagore n'abakobwa, abakene ndetse n'abantu barahazahajwe n'intambara. Ibyo ni ibintu biriho kuri internet washaka wese yabibona. Hagati y'ukwa gatatu n'ukwa gatanu 2010, uwo munyeshuri wanjye yakomeje kujya mbwira ukuntu atiwe impungenge n'uburyo iyo foundation ikora, kuko yabonaga ko bibanda kuri politiki yo mu Rwanda kandi akabona nta kintu na kimwe kiri mu gufasha abantu. Nk'abantu rero turi mu byo gukora dufasha abaturage, tuzi neza uburyo imiryango nk'iyi ikora muri Amerika. Twari twaramaze kubona rero ko iyo foundation mu bikorwa byayo ntaho byari bihuriye n'imiryango ifasha abaturage. Urugero, iyo foundation ya Rusesabagina ivuga ko yiyemeje gufasha abantu kugira ubuzima bwiza, gufasha imfubyi n'abapfakazi kugira ubuzima burushijeho kuba bwiza hirya no hino ku isi. Nyamara ari jyewe ari no umunyeshuri wanjye ntawigeze abona ibikorwa biganisha ku gufasha imfubyi n'abapfakazi muri ayo mezi yose twakoranye n'iyo foundation. Ikindi icyo nongera kuvuga nuko iyo foundation ya Rusesabagina na Rusesabagina ubwe n'abantu bari barajwe ishinga no kuvana President Kagame ku butegetsi. Nta kindi, uwo mwavoka w'umunyamerika yatawe muri yombi mu Rwanda mu kwa gatanu 2010, hari ukuntu yarakoranaga n'iyo foundation ya Rusesabagina. Uwo munyeshuri wanjye yambwiye ko afite impungenge zikomeye kuko abayobozi b'iyo foundation ya Rusesabagina barimo basaba abakozi n'abimenyereza akazi gukora ubuvugizi bagashyira igitutu kuri leta ya Amerika ngo uwo mwavoka wo mu Amerika arekurwe. Ibyo ni ibintu bitandukanye cyane bihabanye n'icyo umuryango udakorera inyungu kandi utari muri politiki ukwiye gukora. Reka noneho mvuge uburyo namenye igitutu foundation ya Rusesabagina hamwe na PDR Ihumure bashyiraga kuri leta y'u Rwanda, cyane cyane kuri Paul Kagame. Nubwo natangiye kugenda ndeka gukora kumukorera bushake muri iyo foundation ubwo umunyeshuri wanjye yararangije kwimenyereza, nagiye mu nama bwa nyuma y'uwo muryango kuri 21 z'ukwa 9 2010. Paul Rusesabagina ntiyari ahari muri iyo nama, ariko abayobozi b'Abanyamerika bari muri foundation ye bari bahari. Naranditse rero ibyavugirwagamo, ndacyabifite. Havugwaga ku bijyanye n'itegeko rijyanye n'amabuye y'agaciro, havugaga ibijyanye n'impapuro zashakaga guta muri yombi abasirikare bakuru bo mu ngabo za RPA, ndetse n'inama ya MDG yari hafi kubera mu Butaliyani iyobowe na President Paul Kagame n'uwo bari bube bayibifatanyije. Icyo gihe rero iyo foundation ya Rusesabagina yarimo ishaka ukuntu yakoraga uko ishoboye ngo ishyire igitutu ku muyobozi wa Espagne kugira ngo yange ko Perezida Kagame aba muri iyo nama y'intego z'ikinyagihumbi. Yaravuga ngo ese koko murashaka ko iyi nama yitirirwa ko ibaye yuriya muntu. Icyo gihe rero iyo foundation ya Rusesabagina igendaga ifasha
leta ya Espagne kugira inama n'abantu batandukanye barimo Pedro Humure wa Faransa na Turkey. Batanze rero amakuru Pedro Humure yatanze amakuru iya umuryango w'abibumbye yakoreshejwe mu kiswe mapping report. Bavuga ukuntu Roko Defense yagiye ivuga ngo abahutu bataburure imibiri y'ababo nayo yitwe ko ari yabarokotse genocide. Ibyo rero akavuga ko ngo byakorwaga kugira ngo habeho izindi nzibutso nyinshi za genocide. Bongeyeho ko Providence Rubengisa na Pio ubundi buze kumusobanura bavuze ko bene wabo bapfuye kandi ko kwamagufa yabo ngo yanamye kandi ko ntacyo babikoraho. Ndibuka ko mu kuganira na Rubengisa yajyaga ambwira ngo yagize amahirwe kuko nta mwene wabo wigeze apfa muri genocide. Ubwo rero nahitaga numva ko ibyo bindi bivuzwe ari ibinyoma. Abayobozi b'Amerika bari muri iyo foundation sinzi niba bari babizi. Reka noneho mvuge uko natangiye gukusanya amazina n'amakuru ku banyamuryango wa PDR Humure n'impamvu nabikoze. Hagati muri 2010 nibwo natangiye gukora urutonde rw'ayo mazina mpereye kuri za email n'ubundi butumwa nagendaga mbona. Uko nagendaga mbikusanya nkoresheje Google n'ibindi navanaga muri za email, Facebook, umuntu aramutse ansabye ngo tube inshuti kuri Facebook, ibyo byose narabyongeraga mu nyandiko nateguraga. Cyatumaga nkora ubwo bushakashatsi nuko nari ndushagaho kumva ko nagendaga ndushaho kumva ko aba bantu ari abantu bakoranaga n'ubutegetsi bwa mbere ya genocide cyangwa bari baburimo. Nagiye mbona yuko umwe mu bantu bashinze PDR Humure yari atuye muri Amerika kandi akaba yakoranaga hafi cyane na foundation ya Rusesabagina, ndetse akaba yari umuntu uri ku rutonde Interpol yashakishaga kuko yakoze genocide. Nagiye rero mbona ko aba bantu biyemeje kuyobya imyumvire y'Abamerika. Abamerika hirya no hino barayobejwe ndetse naho nari ntuye. Reka noneho ngira ikindi mvugaho gikomeye gifite aho gihuriye na email za Providence Rubengisa. Nkuko nabivuze, uyu Rubengisa yari yarampaye uburenganzira n'urufunguzo rwa email zize ku mpamvu zinyuranye, ariko mu ntangiriro ya 2010 yanyemereye kujya nkurikirira hafi email ze kugira ngo nsubize abaterankunga bamufashaga mu gukusanya inkweto n'ibindi bintu yakoraga. Ibiro byasabaga yuko ngenda ndeba email ze kugira ngo menye ibivugwamo n'icyasubizwa, ndetse no kureba email za kera kugira ngo menye abagiye bamutera inkunga kera niba batari baherutse no kuvugana. Yari afite email zigera ku 10,000 nyinshi muri zo zari mu Kinyarwanda. Cyakora hari zari zanditse mu Cyongereza cyangwa zifite umutwe w'inkuru wanditse mu Cyongereza cyangwa hagiye harimo amagambo amwe n'amwe y'Icyongereza. Noneho nagiye mbona ibintu byatumye ngira amakenga. Nabonye email yo muri 2009 ivuye kuwitwa Pio wari umuntu wungirije Paul muri PDR Humure, yandikiwe abayobozi ba PDR Humure ibamenyesha ko hari inama ikomeye igiye kuba. Iyo email yari yanditse mu Cyongereza yose yavugaga ibikurikira: kuri mwese, iki cyumweru tariki 24 z'ukwa gatanu 2009 hateganyijwe inama y'igikorwa cy'ubwunganizi mu by'amategeko izaba. Iyo nama izaba saa 8 z'amanywa
ku isaha ya Amerika cyangwa saa mbiri y'ijoro ku isaha y'i Burayi. Hari amakuru dufite mu bitangazamakuru avuga ko hari igikorwa cya gisirikare kiri hafi gutangira cyo kibasira FDLR kandi gikozwe na Monique n'abasirikare b'umuryango w'abibumbye bari muri Monique muri Congo. Ubusanzwe abashinzwe kurinda amahoro ba UN ntibajya bagira uruhande babogamiraho, ariko ubu nicyo bagiye gukora muri ariya makimbirane ari muri Congo. Tugomba kubona uburyo bwo kugaragaza uko kubogama, kandi ni ukubogama guteye ikibazo cyane. Tugomba kubigaragaza tugatabara bene wacu bari muri FDLR kuko bagiye kurimburwa. Dufite kandi amakuru ku bikorwa byibasiye Leopold Munyakazi yo gutotezwa. Mwese mubwire inshuti zanyu iby'iyi nama, kandi ni ngombwa cyane ko abantu bose bayitabira. Ntegereje kuzahura namwe rero ku cyumweru ni piyo. Ibi rero hamwe n'andi makuru nagiye mbona byatumye mfata icyemezo cyo gutangira kujya mfotora ibyo mbona kuri mudasobwa, mu byo nsoma muri za email zose nsoma, cyane cyane izo nabonaga ziteye inkeke. Muri rusange nafashe amafoto 121 y'ibyabaga binyuze imbere yanjye kuri mudasobwa yanjye. Ingero zimwe zirimo ibikurikira: email yo kuri 29/4/2010 ifite umutwe uvuga ngo inama izabera DC, byanditswe na Pio Ngirikirikesha. Pio Ngirikirikesha yandikiye Jerome Nayigiziki na Dr. Eliel Ntakirutimana, Providence Rubingisa, Paul Rusesabagina, Emmanuel Matata na Emmanuel Hakizimana. Bikaba byarimo n'amafoto atandukanye mu nama zitandukanye n'ubutumwa bwavugaga ngo ngabo barindwi bakomeye bagize PDR Humure mu Rwanda mu mpinduramatwara itangiye. Bavuga bati ikipe ndabona ihagaze neza, mukomere ni piyo. Rubingisa yaje kunsobanurira ko iyo nama ya DC yari uko abayobozi ba PDR bajya inama kandi bagafasha Bernard Ntaganda mu matora ya perezida mu kwa munani 2010, ndetse na gahunda zabo z'uko Paul Rusesabagina yagombaga kuba perezida igihe Ntaganda yari bubatsinze atowe. Hari n'abandi mafoto atandukanye ndetse nayo bifotoye. Nafotoye kandi email yanditswe n'abayobozi ba PDR bahana ibyo bagiye bakosora mu nyandiko za Paul Rusesabagina, inyandiko yabaga yandikiye bahagarariye ibihugu byabo nyapolitiki n'abandi barwanya Leta y'u Rwanda, cyane cyane barwanya Perezida Kagame. Iyo nyandiko ikaba yaraje gukwirakwizwa binyuze muri Foundation ya Rusesabagina, hariho n'ikirango cyayo. Ayo mabarwa yanandikiwe uwahoze ari Perezida Bill Clinton n'umuyobozi mu nteko ya Amerika Nancy Pelosi. Hari za email nanone abayobozi ba PDR bagiye bakosora, harimo n'ibigenewe ibitangazamakuru ku byerekeye inama Rusesabagina yagiranye na Nancy Pelosi, uwo muyobozi mu nteko ya Amerika yabaye tariki 15/2007. Bavuga uburyo butandukanye banenga ibikorwa na Leta y'u Rwanda, bavuga yuko nta bundi buryo igihugu cyazajya imbere kikiyobowe na Paul Kagame ko agomba kuvaho. Hari indi email Pio yandikiye abayobozi ba PDR Humure barimo Paul Rusesabagina, hariho inyandiko yo mu rukiko
irega Paul Kagame yakwirakwijwe mu gihe yari yasuye Oklahoma mu kwa gatanu 2010 hari email n'ibiganiro byabaye hagati y'abagize umuryango ukorera muri Amerika witwa OPJDR. Naje kumenya yuko hari ahantu uwo muryango kuhuriye na PDR Humure bakaba barimo bakosora inyandiko baha Paul Rusesabagina ya Paul Rusesabagina yandikiraga wari president w'Ubufaransa Sarkozy barimo banenga Kagame president Kagame n'izindi nyandiko nyinshi z'abanyamuryango wa PDR Humure. Hari indi email yanditswe na Emma Matthew yandikiwe abayobozi ba PDR barimo Paul Rusesabagina harimo Pio Jerome undi witwa Eliazar Ziherambere ndetse na Emmanuel Hakizimana wari muri Canada. Hariho n'inyandiko yanditswe na Calixte Mbarushimana wari umunyamabanga nshingwabikorwa wa FDLR. Iyo nyandiko yitwaga uko FDLR ibona ibimaze iminsi biba mu Rwanda ndetse n'imvugo zitandukanye zimaze iminsi zikorwa n'abayobozi b'u Rwanda. Hari kandi email Rubingisa yandikiye Rusesabagina ku byerekeye amabwiriza yo gufasha PS imbera kuri. Hakaba email yo muri 2010 yanditswe na Pio yandikirwa abayobozi ba PDR harimo Paul Rusesabagina harimo imvugo ya Rusesabagina ndetse anahakana iby'u Rwanda rumushinja ko afashe FDLR. Iyo nyandiko yaje gukwirakwizwa ku rupapuro ruriho ikirango cya Foundation yahimbye. Hari indi email Providence yandikiye witwa Gloria ku bijyanye n'uburyo babona zahabu ya kara 22 iturutse muri Afrika. Hari izindi emails zijyanye zivuga iby'amabuye y'agaciro hagati ya Rubingisa n'abandi bayobozi ba PDR Humure ku mabuye y'agaciro yava muri Congo mu mabuye atandukanye yaboneka muri Congo ari yaba copper, coal, beryl cyangwa manganese. Maze kubona neza ko abanyamuryango ba PDR Humure ari abantu bari mu buyobozi bwa mbere ya Jenoside bafatanyaga nayo kandi bamwe muri bo bara interahamwe kandi mpereye ku myumvire nari maze kugira kubera ubushakashatsi nakoze kuri Jenoside n'ihakanwa ryayo ndetse n'ikwirakwizwa y'ibitekerano nk'uburyo byari bihuye n'ibya mbere ya Jenoside, nafashe icyemezo gikomeye cyo gushyira izi nyandiko mu buryo bwa PDF. Nubwo nabonaga zimwe muri zo ziteye ubwoba cyane, hari emails zigera kuri 747 ndetse n'ibindi bintu byabaga biriho bya attachments 1076. Reka mbahe rero mbabwire bimwe muri byo nagiye mbasha gusemura kandi ntekereza ko bifite icyo bimariye uru rubanza. Hari inyandiko zishyiraho PDR Humure Humure zahererejwe abashinze PDR. Hari email yo kuri 21 z'ukwa gatandatu 2006 irimo ibintu byavugwaga ku ishyirwaho rya PDR Humure. Ibyo ni ibintu byashyizwe kuri Rwanda Net, akaba nayo iri muri za groupe zitwa zo kuri Yahoo. Hari email yariho ibintu abantu bagiye bandikirana yohererejwe abayobozi ba PDR. Hari bivugwamo iyi mvugo. Ubwo utuye muri Paris ndakumenyesha ko Bwana Paul Rusesabagina aherekejwe na bamwe mu bayobozi
ba pederi ihumure bazaba bari Paris uyu wa gatandatu tariki 24 2026 kugira ngo bahure n'abanyarwanda batuye mu Faransa bashaka kusobanukirwa n'ishyaka pederi ihumure muri rusange ndetse n'uruhare rwa Paul Rusesabagina by'umwihariko. Ibyo byari byanditswe na Pio aza no gusubiza abayobozi ba PDR bari muri iyo email yandika ibi ngibi bikurikira ati mukomere ndatekereza ko witwa Murayi arimo akora akazi gakomeye ibyo ndakeka ko ni byerekeye icyungu ubwo yari yavuze kumukunegura ibiriho aravuga ati Janvier ashobora kuba afite ikibazo cy'uko Murayi ari wenyine mu kiboga ndakeka ko ibyo bitagombye kubikuba ikibazo kuko vuba aha cyane twese tuzatwitabira ibi biganiro kandi ntibyashoboka nta nubwo bikwiye ko umuntu yagira icyo avuga kuri buri kintu kuri internet cyakora cyane cyane muri politiki biba byiza kuvuga make none ukareka abantu bakifindurira tugomba gukora ku buryo habaho amayobera rimwe na rimwe nzi neza ko Kigali rimwe igerageza gusobanura ukwiriwe byifatemwe yabuyobewe ukwiriwe byifatemo kubera ko hari umuryango mushya ugiyeho. Izi nama rero akenshi zakorwaga ku ma weekend zigomba gukorwa ku ma weekend kuko hari ibintu tuba tugomba kugeza ku baturage. Ikindi ese haba hari inyandiko z'igifaransa n'ikinyarwanda z'inyandiko yakozwe niba ihari ni byiza niba ntayo tugomba kuyikora vuba bishoboka tugomba kandi kwandika imbwirwaruhame n'inyandiko igomba guhabwa ibitangazamakuru muri izo ndimi ebyiri dore uko byagenda urabizi weekend ishize yari yahatari tugomba gutekereza ku gikwiye gukurikiraho n'icyagikurikira gutyo gutyo ndashaka kuvuga ikintu rwose cyakataraboneka kigomba kuvugwa mu binyamakuru ni byiza ko Paris izakurikira weekend ikurikira ariko se ntitugomba gutekereza ku byumweru n'ameza akurikiraho ya Repio abayobozi ba PDR rero bari bavugwa muri email barimo Clément Gérard harimo Pio Ngirikirikesha harimo kandi Antoinette harimo Emmanuel Hakizimana Emmanuel Matata John Calvin Rutiman nta Kiruti Angelique Ugiriwabo Michael Shirahayo Etienne Twagirumukiza Janvier Busogi uyu Janvier akaba yari n'umuntu wasohoraga inyandiko zihabwa ibinyamakuru za FDLR harimo Celestin Kabanda akaba yari n'umuntu wahoze muri MDR mu Rwanda harimo Celestin Muhindura naje kumenya ko yari ex-FAR harimo Dr. Eliel Ntakirutimana nkaba ntekereza ko ari mwene Elizafan Ntakirutimana wahoze ari umupastori wa itorero ry'abadventiste b'umunsi wa karindwi
wakatiwe na ICTR muri 2004 kubera genocide harimo Anastase Rekeraho hari kandi Providence Rubingisa na Paul Rusesabagina tariki 9 z'ukwa 2017 umumbabarire hari email yo tariki 9 z'ukwa 2017 yanditswe na Pio ijyanwe n'inyandiko igenewe ibitangazamakuru asubiza ku byari byavuzwe ko Paul Rusesabagina hakana genocide kandi ari we washinze PDR Humure. Iyo nyandiko rero ya Pio yaravugaga ngo harageze ko dusobanura ikintu mu buryo budasubirwaho. Umugiraneza Paul Rusesabagina ntabwo ari umuntu umwe mu bagize PDR Humure. Hari email yanditswe na Jerome yakaba ari umunyamabanga mukuru wa PDR Humure. Iyo email ikaba ivuga mu Paul Rusesabagina bakanavuga kuri Jesse Jackson Rainbow Push Fundraiser. Igikorwa cyakozwe cyo gukusanya inkunga tariki 6 z'ukwa 9 2007 hari inama ya PDR yabaye harimo Jesse Jackson kuri tariki 8 z'ukwa 9. Iyo email ikavuga ngo hari inama izaba hari inama rukokoma izabera Chicago. Akavuga ati nubwo ntifuza gukoresha iri jambo ariko niryo twese twumva cyane. Twumva neza.